tubahaye ikaze bakozi b'Imana isumba byose amahoro y'Imana bane namwe twongeye kugaruka kuri uyu munsi kugira ngo tubahe ikaze kuri bizasobanuka TV number 2 amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi abantu bose bakorera Imana mukuri no mu mwuka ntimugacogore ntimukagwisari kuko isarura ryo riregereje ya tuje mu butumwa bw'uyu munsi ari ubutumwa bukomeye cyane Imana yaduhaye kugira ngo tubugeze ku batuye isi yose kandi ndasaba abanyamasengesho bose aho bava bakagera yuko igihe Imana idukeneyemo ari iki ngiki igihe Imana idushaka ni iki igihe Imana idukeneye ni iki ngiki uburi umugabo uburi umukobwa uburi umusore uburi umumama uburi umupapa Imana iragukeneye mu gihe gisa niki Imana ibaho umugisha kuri uyu munsi tuje Imana yaduhaye amagambo akomeye iduhaye amayerekwa akomeye rero uyu munsi uyakire uko Imana yayaduhaye hanyuma mbonereho no kubwira abantu muri iyi minsi bari bamaze iminsi bambaza ibya miravumba babwire ngo miravumba ari muri gereza hanyuma kandi yafunzwe hari indirimbo yarafite muri studio ndagira ngo muri iyi minsi mikeya nangire kuzishyira hanze muzazibona kandi zizabakore ku mitima mu izina rya Yesu rero kubwo uyu mwanya reka twubahe Imana dusenge kugira ngo abadukurikira kuri bizasobanuka TV number 2 bahabwe umugisha n'Imana hanyuma kandi n'abandi bera bose bahirimba niriteka kumenyesha abantu iby'ukuri n'iby'umumaro n'iby'Imana iri kugenda ibwira abantu mwese muhabwe umugisha murakoze cyane rero reka dusenge turagushimiye Imana yacu tugushimiye kugira neza tugushimiye imbabazi zawe no gukomera kwawe tugushimiye urukundo rwinshi udukunda tugushimiye ko uyu munsi wemeye ko twongera kuboneka kuri kamera kugira ngo tuganire n'ubwoko bwawe kandi muri ubu bwoko bwawe mwami Imana hari benshi ukeneye ko bagomba kuva mu butamenya bakajya mu kumenya kandi ukabasanga mu butamenya bwabo burimo umwijima ukomeye n'ubuyobe bukomeye ukabahindura ibyaremwe bishya mu izina rya Yesu bashoboze kandi bakorere ibidasanzwe unyeganyeze ibikuriye kunyeganyezwa tubisabye Imana twizeye ni mu mazina atatu irya data twese ni irya umwana ni irya umwuka wera amen Imana ibaho umugisha bakozi b'Imana kuri uyu munsi tuje kuri iyi tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatandatu tugira ngo tubabwire iby'Imana yatubwiye kandi ibi tuje kubabwira Imana yatubwiye ko mugomba kubyumva mukabishyira mu mutima kandi kigeretse kwicyo mukikomeza mukagira ibihe byo gusenga mukagira ibihe byo kubana n'Imana mukiyeza mukitunganya kuko abenshi bagiye gutungurwa muri makeya twari turi gusenga amasengesho si ngombwa kubabwira ngo y'iminsi ngahe okay ntabwo ari ngombwa ariko yari amasengesho twasengaga hanyuma tugezemo hagati tugira iyerekwa iryo yerekwa ryaje ari iyerekwa rigoranye cyane kandi rikomeye ku buryo twagerageje no kuvuga ngo mana ufite abakozi benshi cyane bakuvugira bagukorera wagenda ukabibanyuzamo Imana irabyanga iravuga ngo wowe twagira mungu Fabian kavuza nduru haguruka umvugire rero turaje kuko ntabwo turi ibinani ku mana
tuje kugira ngo Imana ibane natwe kandi itwiyereke mu izina rya Yesu. Amen. Muri make hagiye kugaragara hagaragara umusozi muremure cyane, umusozi muremure cyane. Nabonaga uwo musozi warugereranijwe ni nko uko wafata igihugu cy'u Rwanda cyose ukakizamuramo uwo musozi. Hanyuma kuri uwo musozi mu mbavu z'uwo musozi hari harimo utuntu tumeze nk'imiryango, hari abantu bacukura zahabu cyane cyane hano mu Gisakura kuko nahabaye bakundaga gucukura zahabu bakagenda bagacukura mu musozi bakinjiramo, bamara kwinjiramo bakagenda bakajya hasi bakajya bacukura bagakura imicanga aho bita ku mupfiro, aho bajyaga bita ku rw'amagare. Abantu benshi barahazi rero, benshi bajyaga bacukura imicanga yaho bagacukura bacukuye akantu gatoya bakagenda bakinjira mu musozi. Rero nabonaga hariho imiryango kuri uyu musozi warugereranijwe n'igihugu cy'u Rwanda, hariho imyobo cyangwa se imiryango myinshi. Noneho ngiye kubona mbona muri iyo miryango hasohotsemo inyamaswa zikomeye. Izo nyamaswa nabonaga hasohokamo ingwe, hasohokamo intare, hasohokamo n'ingona. Muri iyo miryango nabonaga yari iri kuri uwo musozi. Hanyuma izo nyamaswa zimaze gusohoka muri iyo myobo yari igereranijwe n'igihugu cy'u Rwanda, hanyuma iyo miryango yahise yibumba, yahise yifunga. Imaze kwifunga nibwo nakomezaga kureba ko yakongera kwikingura biranga. Bimaze kwanga ahari imiryango ngiye kubona mbona hagiye hajya amarumbo, irumbo murabona kwa kundi amavubi yarika bikagira bakavuga ngo iri ni irumbo ry'amavubi. Hanyuma amavubi akajya agenda ajyaho imiryango yari iri ariko yarasibamye. Bikirangira hagiye kubaho kunyeganyega kwa wa musozi. Wa musozi uranyeganyega cyane, ukinyeganyega haturitsemo ibisate bitatu ariko by'imitutu, kwa kundi umusozi uturika ugatanga umututu. Muri wa mututu waturitse kuri wa musozi yari mitutu itatu, n'ubundi yinjiramo ya mavubi. Ya mavubi arinjira yinjira muri ya mitutu ya wa musozi warugereranijwe n'u Rwanda. Hanyuma birangiye birangira noneho ya mavubi yinjiye, urumva za nyamaswa nazo zari zasohotse ziri hanze ariko ntizagira guhuza inyamaswa z'ibinyamaswa, ku buryo ingwe, ingona n'intare byose byahuriye ku kibuga bitangira gusubiranamo birarwana. Ngiye kubona mbona ingwe bigeraho yica ingona zose irazimara. Ingona mbona zapfuye, ndetse bigera naho ingwe zirwana n'intare kandi birarwana. Ku munota wa nyuma nagiye kubona mbona ingwe yishe intare, hasigara ingwe zonyine. Za ngwe zagarutse zitangira kuzereguka kuri wa musozi. Noneho wa musozi sinzi ukuntu byagenze, numva umuntu yabaye nk'unterura ajyana mu kirere angereje kuri wa musozi, nasaga n'umuntu usa naho nsinziriye.
numva undi muntu ari kumvugisha ambwira ngo wabibonye noneho ngo mugensa naho ndi kumubwira ngo yego nabibonye ndebye hasi ya wa musozi mbona umuriro umuriro raka umuriro kajya waka uzerenguka wa musozi nshuti yanje umuriro raka wari umuriro uteye ubwoba wari umuriro wagendaga ugatwika n'igiti uko cyanganaga uko ariko kose uwo muriro wagitwikaga biragenda birakura birakura umuriro ugira imbaraga nyinshi noneho bazana indege zo kuwuzimya biranga bashyiraho abanyabwenge bashoboka kugira ngo barebe ko uwo muriro wazima birananirana noneho ingwe ziburanu zihungira zibuzanu zihungira kubera umuriro wari wamaze kugota wa musozi zitangira kuza zizamuka zijya ku gasongero hanyuma umuriro ugiye kugera ku gasongero ka wa musozi za ngwe zaje gufata icyemezo cyo kunyura mu muriro ingwe zaje kumanuka kuri wa musozi zimanuka ziruka cyane ziriruka cyane zihita zinjira hano muri Kongo kandi nabonaga ari ingwe zifite amahane zimaze kwinjira hano muri Kongo zagiye zinjira mu nzego zose zishoboka za hano muri Kongo guturuka mu gipolisi mu gisirikari mu nzego z'umutekano n'ahantu hagiye hari amabariyeri yemwe izi nyamaswa zagiye zinjira ndetse no ku bibuga by'indege ndetse n'ahantu hagenda habera amanama akomeye Imana irangije iranganiriza irambwira ngo Fabiani ati karame genda ubwire abanyarwanda n'isi ubabwire ngo bagire ubwenge basenge kandi cyane cyane basengera abakongomani kuko abakongomani ngo hari inyamaswa zibinjiyemo kandi izo nyamaswa zije zifite ubukana zije zifite amahane akomeye cyane n'amayeri ateye ubwoba izo nyamaswa nakomezaga kumva umuntu anganiriza mu mutima abwira ko zigiye kuri mishoni y'ibintu bitatu icya mbere kwica icya kabiri kuvuyanga ibintu n'abantu icya gatatu kwari ugutsemba gutsemba hari ukuntu inaha kera bajyaga bavuga ngo itsemba ni itsemba bwoko ibyo baza kubikuraho ariko murabizi ko ijambo gutsemba bajyaga bakunda kubivuga gutsemba rero nabonaga izo nyamaswa zifite umugambi wo gutsemba cyane cyane abayobozi hari ukuntu bavuga ngo minisitiri w'ingabo hano muri Kongo mu musengere cyane minisitiri w'ingabo ndetse na minisitiri w'umutekano mu gihugu mu musengere cyane musengere kandi na perezida wa Kongo cyane kandi mbonera no kuvugira ijambo ndibwira abakongomani ndababwira ngo bene data abakongomani inshuti z'umusaraba nimugire ibihe byo gusengera abakongomani kandi namwe ubwanyu mwisengere cyane Barundi Banyarwanda Batanzania Banyakenya Bagande yemwe mwebwe muba mu Buganda nimugire ibihe byo gusengera perezida wa Kongo na minisitiri w'ingabo na minisitiri w'umutekano mu gihugu kuko nabonaga izo ngwe zigamije kubica ngo kugira ngo bakureho izi nyamaswa zari zifite umugambi wo gukura waba bayobozi kugira ngo zigire umutekano zumve zituje mu mutima wazo bumve zituje
Izi nyamaswa ni navuga ngo izi nyamaswa zari matari cyane cyane rwose. Murabizi ngwe icyo yitumye ishirwa ikigezeho. Rero bakongomani mube maso mu mavuriro yanyu, mu nzira zanyu munyuramo za buri munsi, mube maso muri departement zose za hano muri Congo, mube maso cyane. Nabonaga mwinjiranwa n'inyamaswa, kandi izo nyamaswa nabonaga zitandukanye, kandi aharajya hajya kubera inama z'abantu bakomeye, harimo abaminisitiri, harimo abasirikari bakomeye, harimo perezida. Nshuti yanjye, mujye mubanza mubasengere, ndetse mbonereho no kubwira abayobozi ba Congo ngo nibongere umutekano mu byo bakora byose, kuko ndabonaga Satani anyurira muri izi nyamaswa zirabinjirana, zivuyanga igihugu, zivuyanga abaturage. Nshuti yanjye, nabonaga abantu bapfa ari benshi. Rero nimugire ibihe byo gusenga, nimugire ibihe byo kubaha Imana. Mbonereho kubwira abanyamasengesho bari hano muri Congo, niba bashobokeye mu bwanyu, mukora amasengesho y'impuruza mu gihugu cyose, mutabaza ijuru kugira ngo ribahe imbaraga n'ubushobozi budasanzwe bwo kugira ngo Imana ibabere maso mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo nyuma y'ibyo, izo nyamaswa nubwo zagiyeyo zari zigamije gukora ibyo navuze haruguru, ariko ntizabigezeho. Nyuma nagiye kubona ngo mbona zitangiye kuvumburwa aho zari ziri, aho zari zihishe, ngo mbona batangiye kuzirukankana, ngo aho zinyuze bakajya bagenda bahatera imiti ikomeye cyane. Hanyuma ijwi ry'Imana rirambwira ngo yemwe bakozi b'Imana, imiti isobanuye amagerenade. Rero mushobora kuvuga ngo ni imiti isanzwe ngo bateraga inyamaswa? Oya, nabonaga ari amagerenade batera izo nyamaswa. Umva, habaye agashya, habaye akarasisi. Ngo bimaze kuvaho, nagiye kubona ngo mbona za nyamaswa zibuze aho zihungira muri Congo zigaruka ku musozi zaturutseho. Nshuti yanjye, ibintu byahinduye isura. Imana irangije irambwira ngo musengere perezida Museveni, mumusengere cyane, musengere na perezida wa Kenya, mubasengere cyane. Kubera ko hari igihe kera bajyaga bavuga ngo hariho abantu basenga ariko basengana mbereka. Noneho reka mbivuge neza, hari umuhanzi umwe hano iwacu mu Rwanda wegeze uririmba indirimbo ivuga ngo burya mu bantu habamo mbereka. Ni ukuvuga ngo harimo abantu dufite hano muri Afurika bafite mbereka, Banyarwanda, harimo abaperezida bafite mbereka, harimo abakozi b'Imana bafite mbereka. Ni mube maso, harimo n'ibihugu rero bifite mbereka. Niba mvuze ibi, nimumvugire ibyo ntavuze. Dore ko iyo abantu basobanura ubuhanuzi babusobanura mu buryo butandukanye. Hanyuma kandi bikirangira, Imana irangije irambwira ngo banyamasengesho, igihe Imana ibakeneyemo ni iki ngiki? Banyamasengesho, mwebwe muri hano mu Rwanda, namwe muri hano muri Congo, namwe muri hano muri Uganda, namwe muri hano muri Kenya, namwe muri hano Tanzania, namwe muri hano i Burundi, ni mube maso cyane, musenge. Twebwe ijwi ry'abanyamasengesho twishyire hamwe duhuruze ijuru, kuko ijuru niryo ribitegetse, kuko ari cyo gihe cyacu dukenewemo kugira ngo dutange umusanzu wacu. Imana ikeneye ko dutange umusanzu wacu. Bakozi b'Imana, banyamasengesho, bera b'Imana, erega iby'Imana yavuze biri bugufi gusohora. Reka mbabwire, lebini fo wilayisansogeria, aha iwacu
hariho abantu bamwe bizamuye bigira utumana dutoya ndetse bava kutumana dutoya bagenda bigira ibigirwamana imfuruka zabo nizijya zuzura bashizemo iz'abahanya bashizemo iby'abatindi bashizemo iby'abakene bashyiramo n'iby'abakire ariko imfuruka zabo nizijya zuzura na n'uyu munsi rero izi mfuruka zabo n'amabondo yabo aracyabategeka gukandagira no kumena no kwica niyo mpamvu niyatabaho gusenga banyamasengesho nabonaga induru n'urusaku bikomeye cyane mbona ndabutabaza abantu bafite bitewe n'uko ntabutabazi bari bafite ku mana hanyuma kandi imana irangije irambwira ngo nidusenga tugasengera ibi bihugu byacu imana izaturinda mu majya n'amazi izaduhagararaho mbonereho no kuvuga ibi ubundi iyo imana itanze umuburo nk'uyu ntabwo ibigira ngo abantu bahahamuke ahubwo ibigira ngo abantu basenge bisubireho basubire ku rufatiro imana ibabere maso kandi imana yigarure imana ijya yigarura mwibuke ubwo imana yatumaga umugabo umwe wamizwe n'urufi witwa yona murabizi imutuma inenevi ageze itarushishi abanza kwihisha ariko ndagira ngo mbabwire ngo iki gihe twebwe si icy'abanyamasengesho bo kugira ngo twihishe twebwe twaramaramaje twaramaramaje bakozi b'imana twamaramarije gukorera imana twaramaramaje twebwe niyo mwatwica byararangiye kuko ubugingo bwacu buri mu biganza by'imana icya kabiri kandi twebwe ntidutinya umuntu ubabaza uyu mubiri w'inyuma ahubwo tubabazwa twebwe dutewe ubwoba tunanababazwa kandi n'ubabaza uw'imbere akababaza n'uw'inyuma uwo niwe uteye ubwoba naho rero kuvuga ngo umuntu yavuze ntabwo ibyo bidukoraho twebwe abanyamasengesho twebwe ijwi ry'abarangururira mu butayu imana idutumye kuvuga ibi kugira ngo bera b'imana abanyamasengesho mugira ibihe byo gusenga mwuzure umwuka wera muhamagara ijuru ritabara imana idukize inyamaswa zikomeye hanyuma izi nyamaswa zikiva muri kongo inshuti yanjye nabonaga bazicanaho umuriro ukomeye cyane nabonaga indege iza indege si imwe se ebyiri se eshatu nabonaga ari nyinshi cyane inshuti yanjye nabonaga zikora ibintu biteye ubwoba ku buryo byanteye ubwoba bintera guhagarika umutima bintera kuvuza induru ndarira ndaboroga ndavuga nti mana ibi bintu turabigenza dute numva ijwi rimbwira ngo erega mwana wanjye kavuza nduru impamvu nkoze ibyo si uko natanze imiburo mu banyarwanda si nuko abanyarwanda ntagiye mbiyereka buri munsi ariko ikeneye kubikora ni ukugira ngo njye uwiteka ngarure icyubahiro cyanjye abantu banyambuye icya kabiri mwana wanjye Fabiani ndagira ngo mbwire abantu yuko nzahora ndi imana nzahora ndi uwiteka sinjya mpfa sinjya mpindagurika niyo mpamvu ineye kubivuga niyo mpamvu inteye rero kugira ngo nze mbibatangarize ni imana rero ibinteye ni imana ibinyemeje kugira ngo nze mbibabwire rero muri ibi byose imana irangije iravuga ngo inze mbwire abantu ngo imana niyo ije kwirwanirira banyarwanda bakozi b'imana abantu babyemera batabyemera imana niyo ije kwitamurura imana niyo ije kwigaragaza imana niyo ije kumugaragara izuba riva kuko abantu benshi bageze ku rwego rwo kumva ko imana ngo nta kintu imaze ngo nta n'icyo ishoboye
Leo ni muhame hamwe Imana ibiyereke mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza. Hanyuma Imana irangije irambwira ngo kandi mbwire aba bantu bo muri diaspora bavuga ko bamwe basenga buzura umwuka wera ngo bafite amavuta y'Imana ariko bagasenga ari abantu barobanura ku butoni, bagasenga bafite utugurupe bishizemo two kubacagura, bakagenda bicagura, bakagenda biha imyanya, imyanya batahawe n'Imana. Mbabwire ngo muribesha, muribesha, muribesha cyane. Ibyo mutekereza ntabwo ari byo Imana itekereza. Hari amagurupe Imana yanyerekaga ndetse amwe agiye ayobowe, harimo n'umuntu w'umudamu. Hari umudamu Imana si ngombwa kuvuga izina ryawe kuri kamera hano. Imana irangije irambwira ngo mubanze mwikuremo gushaka icyubahiro no kwishyira ku isoko no kwishyira mu ntebe. Mukumva ko nguko musenga muri iyo groupe, umwe azaba ministri, umwe azaba uvugira abandi, umwe azaba barababeshye. Imana yambwiye ngo ubwo nubujiji mwishyizemo, harya ngo muzaba abambasaderi. Ariko ibyo mwizanyemo ni ibiki? Harya ngo mwarize. Ariko mwatinya Imana. Niba mu by'ukuri mudatinya n'abantu, ariko mwatinya Imana. Ese abantu bose niko bazaza muri iyi gurupe bafite amayerekwa yayo? Ngo wowe ngo Imana ngo yakubwiye ngo icyo uzakora ngo mu Rwanda rushya, Rwanda baragushutse. Imana itugirire neza cyane. Rero Imana yambwiye ngo mwebwe mukora ibyo muri kwishuka, muri kwibeshya, muri kwikira igita rwose, muri kwikira igita rwose, kuko ibyo muri kubaka bizasenyuka. Imana itugirire neza cyane. Dore ko iyo umuntu avuze ibigoramye imihoro irakara. Nimushake munyange, kuko n'ubundi ntabwo ari mwe mwatumye mbaho, nta nubwo ari mwe mungejeje hano, ahubwo tuhagejejwe n'Imana isumba byose. Abantu b'abapagani bakaba n'abapagani bo mu mutima, gurupe zitarimo imbabazi, zitarimo kurobanura ku buto, ni gurupe zitarimo urukundo, izo ntabwo ari gurupe. Imana itugirire neza. Niba Imana iguhaye ijwi ryiza, wari byaje umusaruro uvugira Imana ukareka guta ibitabapfu ugenda ubeshya abantu? Ese koko n'Imana yabikubwiye gushyiraho gurupe y'abantu bazakora ngo mu Rwanda rushya, ngo mu gihugu gihindutse kizahinduka ryari? Ko nta mbaraga zawe ubishyiramo, ubundi uzi kizahinduka ryari? Imana itubabarire. Kandi mwebwe tubwiye ibi, nimutisubiraho ngo mwitunganye muzahura n'akaga gakomeye. Ikimenyetso ni icy'uko muri mwe harimo abazarwaragurika, icya kabiri harimo n'abazakurwa mu mubiri, icya gatatu mutageze guca bugufi ngo mwisubireho, mushyire ibintu ku buryo, musengeshe umwuka iteka, mureke kuyoborwa n'amarangamutima. Bamwe baba n'ibicamuki byo mu mwuka, kuko hari benshi dufite hari ibicamuki. Imana itugirire neza. Ugasanga abantu baracanganyikiwe ariko bakakubwira ko ari abanyamwuka. Hanyuma birangiye Imana iratubwira ngo dusenge cyane twese twishyize hamwe. Dusenga tubwira Imana ngo Mana kora ibidasanzwe, hindura ibidahinduka mu izina rya Yesu. Icyo wagambiriye kukuri Imana ugikore. Ibyo Imana yagambiriye kuva kera ngo leta iyi ngoma ya Kagame itarajya ku butegetsi, ibyo Imana yagambiriye kera Kagame na ubwe ataramenywa
ataramenywa ni izina rye ritaramenyekana ngo Imana izabisohoza Imana izabisohoza reka mbwire Kagame n'abamwungirije bose muri timuye irimo amanyanga akomeye cyane nubundi se reka mbabwize ukuri mwebwe muravuga ko mugiye gutora ariko nubundi amatora yararangiye amatora bayarangirije mu midugudu barayarangije kuko bafite abagiye babahagarariye mu midugudu mu kagari mu murenge mu karere byose barabirangije barangije kubyuzuza nubundi banyarwanda ibyo muri gukora ni ugutera waraza mwajyayo mutajyayo barabirangije rero niyo mpamvu babonye barabirangije babona batazemerera abandi kugira ngo bajye mu mahiganwa barajya mu mahiganwa barabirangije ibyo rero bikwirirwa bababeshya kuko Imana yaduhaye amakuru yuzuye Imana itugirire neza hanyuma kandi mbonereho no kubwira iyi timu ya Perezida Kagame n'abamwungirije n'abamurinda bose mbabwire ngo amatora yararangiye ibyo murimo ni ugukina ikibariko murimo no gukina amakarita n'igisoro byararangiye mwarabirangije rero icyiza ntimwareka kubeshya abanyarwanda mwareka kubabeshya mukababwira ko mwabirangije n'ubundi rero Imana yabwiye mu kinyoma cyane nicyo giteye Imana guhaguruka nicyo giteye umujinya w'Uwiteka kugira ngo wibirindurire ku bantu hano dore ko uyu muntu avuze gatoya bavuga ngo umuntu ngo ni inzara ngo ntabwo ari inzara mwabapagani igihe abanyamasengesho bavugiye igihe abahanuzi bahanuriye ubu muravuga ko bose ari inzara koko ibibazanye ese niba bafite inzara mwabagaburiye inzara igashira noneho bakavuga ibitari nk'inzara ese mwebwe mwashize umuruho mugashira inzarara ubu murusha iki abandi ko hari n'abagenda ukabona umuyaga ugiye kubatura hasi Imana itugirire neza cyane Imana irangije rero yambwiye ngo mbasobanurire bibabwire abanyarwanda bera b'Imana banyamasengesho amatora yo yararangiye ibindi Imana ibafashe cyane kubyumva hanyuma ikindi iyo tuvuze ibi benshi batwumvira muri politiki twebwe ntago turi abanyapolitiki twebwe ntago turi mu bantu bazana ibyongereza n'ibifaransa byinshi oya ahubwo tuzana ijambo ry'Imana tukazana bibiliya ijambo ryayo tukazana ubuhanuzi buvuye ku Mana butavuye ku bantu Imana itugirire neza cyane hanyuma rero irangije irambwira ngo muri aya matora batambyemo ibitambo byinshi ibitambo byatambwe ni byinshi ni nayo mpamvu mwitegura impfu nyinshi cyane muri iyi minsi aya matora arimo n'inyuma y'amatora mwitegura impfu mwitegura urusaku Imana ibagirire neza hanyuma turasubika dusoma amagambo dusanga mu byahishuwe ibice bitandatu ibyahishuwe ibice bitandatu ibice bitandatu umurongo w'icumi turamanuka tugere kuri cumi na karindwi hanyuma reka tugerageze dusome batakana ijwi rirenga bati ayi mwami uwera w'ukuri uzageza he kudaca amateka no kudahora abari mu isi uhorere amaraso yacu
Imana izahorera amaraso y'abana b'impinja, amaraso y'abantu bagiye bagwa mu bitaro bishwe bazize ubusa, bakicwa kuri tekinike, impyiko zikabaviramo ibishoro, imyijima n'imitima bikabaviramo ibishoro. Imana itugirira neza cyane. 11. Umuntu wese uri muri bo ahabwa igishura cyera, babwirwa igishura cyera babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo. Imana itugirire neza. Hanyuma reka dusome 12 haravuga ngo kuko mbona amena ikimenyetso. Nuko mbona amena ikimenyetso. Cyagatatu habaho igishitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka amaraso. Bene data, ibintu turi kuvuga mu byandike, Imana itugirire neza. Reka dusubiremo. Nuko mbona amenye ikimenyetso. Cya gatatu habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Imana itugirire neza cyane. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo. Imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware n'ingabo n'abatunzi n'abububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bose bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi. Nabonaga abantu bashaka aho bihisha barahabura. Bene data, nabonaga ari ibintu bikomeye cyane. Musenge kuko nakataraza kazaza. Imana itugirire neza cyane. Hanyuma 16 babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho muduhishe
muduhishe amaso yiyicaye kuri iyi reka dusubiremo babwira imisozi nibitare bati nimutugweho muduhishe amaso yiyicaye kuri iyi iriya ntebe umushinya w'umwana w'intama Imana itugirire neza cyane umujinya w'Uwiteka bene data ugiye gukongezwa kandi musenge cyane kuko nabonaga mu isi cyangwa cyane cyane hano mu bihugu bya Afurika mukwiye gusenga kuko hagiye kubaho igihe kizabura mbega Afurika ikabura ibintu bijyanye n'amatungo inka mbega amatungo maremare agacika akabura ibi nshobora kubivuga ubu benshi ntibabyumve benshi ntibabishyikire ariko muzamenya mu myaka iri imbere aha yuko Imana iri muri twe Imana itugirire neza reka dusubiremo ijambo ry'umurongo wa 16 haravuga ngo babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho muduhishe amaso yiyicaye kuri iriya ntebe umujinya w'umwana w'intama kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe Imana itugirire neza cyane aha iwacu mu Rwanda abenshi bavuga ko ari abakozi b'Imana ari n'abakiranutse ndetse n'abamenyereye kumena amaraso y'abatari urubanza no gutsikamira no kumena abantu ndetse batsikamira n'abakene no kubasenyera no kubajujubya bazi neza ko bo batazatsindwa n'urubanza ariko ubwo umujinya w'Uwiteka uje mubyitegure Imana itugirire neza cyane 17 aravuga ngo kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye kandi ninde ubasha guhagarara agatsinzwe ninde se hano mwabonye kibarisha gikomeye cyane ngo ntuzirusha intambwera ni uzahagarara imbere y'Imana agatsinzwe ariko mwavuye mu bujiji kweri reka mbibutse abantu bari bakomeye kandi bicaga niturangiza dusenge uwa mbere nimwibuke uwitwa Nero yajyaga yica abakristo yajyaga babaga agatwika imigi bikabeshyerwa abakristo kandi munitegura icyago gikomeye kigiye kuza mwitegura icyago gikomeye kigiye kuza kirusha korona mukitegure hanyuma nimubyibuke tuvuye kuri Nero nimujye kuri Herode atanga itegeko kugira ngo abana b'abahungu bose bicwe icyo kiveho ibuka umwami witwaga Benihadad ukuntu byari bimeze ariko abo bose nta n'umwe ukiriho abo bose nta n'umwe ukibukwa icyakora twibuka amateka yabo naba rero muri kubona tugiye kujya twibuka amateka yabo gusa kuko ariko ijuru rivuze ndetse n'amateka yanyu ubundi ntiyagakwiriye kwibukwa kuko ibyo mwakoze n'agahoma munwa Imana itugirire neza abantu batubaha Imana bakayimura bikageraho babitoza n'abana mu ishuri abantu bakagenda bakabyigisha abapadiri bavuga ko ari ababeramana hari abamusenyeri Imana itube hafi reka dusenge kugira ngo mukomeze kubana n'Imana kandi bene data inshuti z'umusaraba
musenge mutisengesheje. Urakoze mwami, ushobora byose, ukora byose. Haleluya. Herekeza ibyo duhaye, uyishoreshe imizi mu mitima yabera, mu mitima y'abakubaha n'abagukunda. Haleluya. Kandi ubacira inzira, ubashoboze gukura. Imana itagira irya ruswa. Komeza rero ukora ibyo ugambiriye gukora, kandi imiburo yawe igere aho ikwiriye kugera. Urakoze kukura Imana. Umva gusenga ni mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze, mugubwe neza.